Watubwiye kwamara ibintu byo kurwana. Ibintu byo kurwana, ndi uwa mbere. Wese wandusha. Ahubwo se ni Ntabwo Imana. wandusha. Tujye tubaze, banza ari icyapa ndi kureba. Tuzera. Salamu G. Ah, bimeze bite? None Imana? se? Ah, Tubuze bimeze neza. Sha, ntabwo ari cyane nyine urebye. None se ahantu turi kumva batubwiye ngo hari amarushanwa yo kurwana, nguhe utsinze agahembwa, waba uhazi se? Umva, ahantu muri kuza kurwanira ni ahanga. Kurwana, umuntu utsinze tumuha amafaranga 100,000, ariko nyine ni ukurwana, nta bintu byo gushyiramo imiyaga. Ubwo nyine iyo upfuye tujya guhabwa. G, bya bintu birakaze, harimo no kwica wangiza ukajya guhambwa. Ko rumva. Ese Imana, wabyihorera tukajya turya yenda n'utuntu tw'ibyo, ariko ibintu byo kurwanya, ibintu byo gupfa. Noneho no gusubiraho ntibyishobotse kuva mwarinze mwinjira hano iwanjye. Noneho natwe ntabwo ariko dufite gusohoka, none ariko twiteguye kwica, ariko natwe ko twica natwe ubu natwe gutwica twitaye. OK, sawa, umwe niyinjire agende. Ah sha, reka ngende, reka ngende. Mu kanya baracyarimo gusara cyangwa banamwishe we. Gusa kumva yabaye nka iyo ni ingumi gusa, si ingumi, bazamo n'inyundo, ahubwo bazamo n'isaka inyuma ye mama. Ariko se oya, ariko reka ninjire nanjye, reka bose nanjye ninjire. Nawe injira sha. Ubu ngiye gutuma intunga noza reka njyewe kandi ninjire. Sha, iki ngiki ndabona kinigiye mwe, ndabona gifite nari n'igisore, wenda bakinkubita, gifite n'akanyama keza da. Umuntu ntabwo hari twanyuma twagiye. Cyane rwose. Shu! Wayibonye? Okay. Abakozi banyura bakubise sha, reka nze nanjye niyizire. Usa, Osa. Usa. Osa. Shu! Shu! Po! Shu, shu, shu! Shu! Shu, shu! Gakeya cyane iwacu. Shu! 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 Pa! Shu! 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 Aya, icyamamare mwamubonye, nkaba mwise boss n'abapampe biwe, banyita Mr. Kabosi Byiringiro. Yakomeje.